Akarere ka Bugesera ho mu ntara y'Iburasirazuba na gace k'umurambi ku buryo usanga abaturage baho barafashe umuco wo gukoresha amagare mu buzima bwabo bwa buri munsi bitewe n'uko nta misozi ihari yabagora kuzamuka bari ku magare. Muri aka gace gutwara amagare si umwihariko w'abagabo gusa kuko abagore baba bakiri bato ndetse n'abakuze usanga batwaye amagare nta kibazo. Mujawayezu Louise ufite imyaka isaga 50 avuga ko yatangiye gutwara igare akiri muto. Aho ashakiye umugabo avuga ko igare ari kimwe mu bimwunganira mu mirimo inyuranye yo mu rugo bitabaye ngombwa gusaba ubufasha umugabo we. Igare ndimuranye igihe kirekire kuko kuva nkifite imyaka 18 natwaraga igare. Ubwo rero maze gushaka nabwo nkomeza kuritwara kuko nararebye nsanga wenda nshobora kugira ikibazo umugabo wanjye wenda adahari cyangwa yanarwaye. Nkabona ko ngomba kugenda ku igare wenda nkajyana umwana kwa muganga cyangwa se nkajyana n'ibindi byose bikaba ryamfasha. Bona ko ari ngombwa ko ndigendaho ntarireka. Uwamahoro Generous uwavuga ko igare twamusanze agendaho mu murenge wa Nyamata ari rya se umubyara. Uyu mukobwa ukiri muto avuga ko abonye igare rye ku giti cye kuri ubu rihagaze ku mafaranga 70,000 by'amanyarwanda yakora akazi k'ubunyonzi kamenyerewe ku bahungu bityo akajya abasha kwikemurira bimwe mu bibazo adategereje ubufasha bw'ababyeyi be. Nk'ubu niriwe niciye mu rugo ntago kubona amafaranga ni ukuyakorera ariko mfite igare ntabwo najya muri ntwara akampa amafaranga nanjye nkabasha kwigurira amavuta cyangwa n'iyo myenda cyangwa inkweto. Abagore bo mu Bugesera batwara amagare twaganiriye bavuga ko gutwara amagare ku bagore bitagombye ku mwihariko w'agace batuyemo ko n'abagore bo mu bindi bice bakwiye kwitabira gukoresha amagare kugira ngo abafashe mu bikorwa byabo bya buri munsi. Nta mpamvu yo kugira ngo urwaze ujye kwisunga umuntu uraza kuba yaguhekera cyangwa se yaguheka mbese ukajya gutira wenda wanaryifitiye ahubwo ukavuga uti ngwino njyane kandi nawe wakagombye kuba wakwitwara. Baba bagabo batwara amagare ndetse n'abatwara za moto babanje kuba abanyonzi bavuga ko nta mugore wakwiye kugira isoni zo gutwara igare ko uwahitamo kubikora atwara abagenzi byamwinjiriza amafaranga yamufasha kwiteza imbere. Karine Umutoni, Televiziyo y'u Rwanda.